urumure rwose Dani wabare wallahi shagero ngiye mu Rwanda zimaze k'imyaka ibaye 14 ikipe ya Rayon Sport idatsindira APR FC mu mahoro nyine ngewe rero ikintu urumva umwana wabotse kunangana icyo nabonye ngewe rero ngewe nirinze gufana mu Rwanda warwara umutima nabonye mu Rwanda nta kipe irimo ubona ziri hasi nta kipe irimo mu Rwanda ya buriya bivuze ko ngukoze ntawe uraza kubonera mu bikorwa bwo gufana fantisme n'uburenganzira bw'umuntu mu Rwanda nabonye nta kipe irimo none se iya peri yatsinze Rayon Sport irahura na ira kipe igikubita cyane ni arahiri piramide irahura na piramide bakayikubita umutwaro yajya kwa Simba ikagenda ifite Emerek niba ari arahiri urumva mu Rwanda ndumva nta kipe APR FC nicyo kintu abakunzi bayishinje uyu munsi ni emwe mu ma equipe isa nawe igarurira champion y'u Rwanda ibyo kugeza kuri ngubu hari n'abantu bakubwira ngo APR nta muntu igifite hangana nawe kubera yuko ikipe ya Rayon Sport isa naho nta mbaraga igifite ni equipe ihora amakavuyo ni equipe ihora amakavuyo ngaha abayobozi bamwe bashwanye ngaho bamwe baremera perezida uriho Tadeyo abandi bati ntagende nyine ni ibintu by'ibibazo gusa ibyo ubwabyo bituma ikipe itagira stability bigatuma nyine APR FC buriya uzareba mu miyoborere yayo neza ari neza ariko ntago ari neza mu mishahara ntago ari neza kuko yabaye neza yagashatse umutoza uri competitive iyo ni rimwe kabiri igashaka abakinnyi b'inyamaswa urumva neza ikagenda ikagura abantu mugana Gitaf Chelsea ifite abana nyine ifite abana nicyo kintu abantu bayishinja urumva APR FC ni ikipe y'akagari impamvu ngo ni ikipe y'akagari urumva iyo uri mu kagari udomina sibyo nta wundi wapfa kuguhagurutsaho reka utazarengera APR FC ni ikipe ndetse n'igihugu APR FC ntabwo ari ikipe y'igihugu ni club ariko yabaye mu by'ukuri ishinzwe n'inkotanyi nyine ishinzwe n'inkotanyi ibyo ndabyemera ni nabyo ishingirwa ku murindi ariko noneho APR FC umunsi itazamvana piramide mu nzira yego nicyo kintu n'umubitire n'agatika nabo yihaga ndumva wanayifana bavuze ko mu Rwanda udafana ndumva wayifana ndamutse wenda yitwaye neza wayifana ariko nyine nicyo kintu noneho rero sasa urumva APR FC iracyatuma nyine ntabwo irimo kwidukwanyiza reka twigendere yego ikibuga cyo mu Rwanda turabona ko shampiyona cyakomeje nibyo ariko nubwo gikomeje nta cyizere cy'ibyishimo kuko ubundi iki gikombe tumenye ko ari cya APR nibyo abantu bagenda bavuga nk'u Rayon Sport iheruka igikombe 2018 icyo gutwara hanyuma bikagwara no kugira ngo bakibahe n'icyagiye kintu 2018 cyose alona sibyuka 2019 rabizi wa mushehe ajya yifana hari igikombe rero nabonaga bati ko batikidaka twari ndibuka atsinze Musanze kimwe ku busa bihesha amanota nyine yo gutwara igikombe ntago ari cyera cyane ariko imyaka imaze kuba myinshi APR FC byigarurira bitwara ariko ikimenyereye ni ibikombe byo mu Rwanda ni cyane bayishimira bavuga ngo APR FC mu Rwanda nibyo urayoboye ama equipe urayatsinda yewe no muhanganye ugenda umukubita niyo yaba yaragusize amanota 5 uka champion bari barabasize cyane ariko Rayon Sport agenda ubugeserera hagwa birangira APR FC igikombe banayibambira igorigota cyane igorigota se kari Sunrise ahakinira bayibambiye yagiye barayikubita yagitsindirwa henshi ariko cyane igikombe agitakarije bugesera Rayon Sport ariko ngo bure buruvukana reka twigendere tubwira se bya Premier League mu Bwongereza England Premier League English Premier League nayo irakomeje mu ijoro ryakeye Arsenal yaraye ikuwa amanota mu kanwa n'ikipe ya Sunderland yisize insenda Sunderland zo gitangaje Emma uzi ko Sunderland mu myaka nk'itanu ishize yakinaga mu cyiciro cya gatatu yego ariko Sunderland yagiye izamuka umunsi ku munsi iragenda ijya muri championship iragenda irazamuka numva ishaka yarazamutse
ari ya gatatu ari ya gatatu nyuma yuko ikipe ya Leicester yatwaye igikombe. Sunderland izamuka. Sunderland rero uyu munsi yarabujije ikipe ya Arsenal amanota. Igitego cyabonetse ku munota wa nyuma mu by'ukuri bongeye iminota 7. Match twayirebaga abafana ba Arsenal bati ibyo Arsenal yakoze kuri Newcastle yikoreraho comeback ikatwara amanota 3. Ahari iyo ni rana Arsenal igiye gukomereza, ariko inkuba itagira amazi yakubise ikipe ya Sunderland irayishyura. Sunderland wabonaga ko minota 10 ya nyuma yakinaga n'undi itanga ibimenyetso by'uko igomba kwishyura. Byarangiye bayagabanye. Arsenal ko ntago yahombye cyane, byari byiza ndi yabona amanota 3, ariko yagize gutya nyine ibona inota rimwe risanga 25 imaze gukorera ifite 26 mu ya mbere. Sunderland ni ya gatatu. Chelsea yaratsinze Wolves inyagiye 3-0 bituma yari ifite amanota 12 igira 20. Sunderland ubu ni ya gatatu ifite amanota 19. Ubu Chelsea ku mwanya kangahe? Chelsea uri ku mwanya wa kabiri, niyo yafashe umwanya wa kabiri n'amanota 20. Ubwo Arsenal amanota umukuruzi man cyane. Pedro Neto bameze neza. Joao Pedro mwaguze mukuye muri Brighton nawe yitwaraga neza. Banyagiye Wolves ni ya nyuma nta gisobanuro cy'abantu bava kuri Enzo baramaje ngo kuki muri Champions League wafashe equipe y'impinja. Muri Chelsea ifite abana benshi, ifite effective nini, ariko abenshi n'abana. Yafashe ku mukino wabahuje n'ikipe kipe bakinye muri UEFA Champions League ni Karabag, banganyije 2-2. abantu babango ni gute afasha abakinnyi 11 babana ukababanza uzi ko muri weekend ufite Wolves ya nyuma. Afate Enzo Maresca nawe agira ukuntu yivangira, nubwo uyu munsi abafana ba Chelsea bamukundira kuba ari umutoza wabaye igiti cya Champions League zirashize ku munota wa nyuma, ndetse akanatsinda PSG 3-0 ndabyibuka twajya, ariko bakaba bati ugira ukuntu yivangira hari n'akandi gakombe k'abana, hari n'akandi gashampiyona k'abana nabonye batina icyo gihe Chelsea nyanga atsinze ni 4-3 akombe k'abana. Ibyo nabyo Chelsea igenda yitwara neza kenshi ku bikombe. Uyu munsi none Chelsea twahita ko ari ya mbere mu maklub, ko natwe ifite igikombe cy'amaklub cyane. Ni igifite ubu ni ya mbere, ni igifite nyine yahigitse amakipe, kuko irarushanwa ryari gitorera na Bayern, harimo PSG, harimo Man City, harimo Real Madrid. Ibyo byari bikomerezwa rero yaragitwaye. Na Premier League rombaje rero Arsenal uyu munsi ku cyumweru match saa 12:30 Man City irakira kuri Etihad, irakira Liverpool. Liverpool afana ba Arsenal turasenga ngo banganye. Liverpool ifite 18 ni ifite niramuka inganyije shaka kugira 19 na Man City iramutse idatsinze ahari, kuko niyo farashi bisubiremo. Man City niyo farashi mbone ishobora kwiruka inyuma Arsenal yazabuze igikombe nkuko yabikoze mu myaka 2 ishize. Ubwo rero turavuga ngo banganye akari yamutsindire n'ubyo buryo bwa mutsindire banganye Arsenal komezi bakukuze gose umwaka wo gusarura kuri Arsenal. Imana ifashe igikombe kibaye cyane ko mukunze kuri uwo mutubu ku munota wa nyuma. Abenshi baravuga ngo Arsenal cyangwa turabizi ngo n'inzobe iri gitinga mu kandi kabira ko nkobotse, ariko suko bizaho nige cyahise kutwara utsiritse nawe nige cyahise nuko byagenze nacyo abakunzi ba Para Vibe mwamwumvise Dani umusesenguzi mwiza arataka rwose ibintu bihagaze neza. Ubutaha buriya abakunzi ba Para Vibe niba gukunda bazongera bandike muri comment, mwandike hasi tujye tumugarura aza tujye tuganiza. Tuzaganira kuri shampiyona ya Espagne cyane, Espagne La Liga tubanze twikoze Barcelona na Celta Vigo irayica, ariko Celta Vigo na Villarreal nangu mu equipe moto yari gutanga akazi muri Espagne. Nta kibazo, reka turindira turebe. Stone Tune wowe wese mo kwa natwe ntabwo twameze twamutindana, ntabwo twamutindana, uri mu bintu byawe nawe gusa. By the way wakoze ko bitebereye ubutumire bwacu, nawe wakoze kunumira kandi ukomeze. Oya ntabwo twacika intege, imbaraga burya tugomba gushyira imbaraga buhoro rwose umuntu akora ibintu kandi bikazagaragara.
wayinoteje tutazakora ibindi biganiro birenze n'ibyo batekereza kuri YouTube channel yawe ubone bagushyigikire nawe uri umwana wavukiye 9 nk'abandi nanjye ndi inana yawe mwafashije inana yanyu kwera inana y'abanyarwanda mumfashe Dani wakoze Imana igumugisha kandi uyu munsi ibyo ushaka byose bigero kubera icyumweru cy'umugisha merci rero nababwiye ngo ibihe byiza mukomeze mumeneza amahoro y'Imana akomeze bari namwe